None se uri hehe ko narimo kukubona? Njye ndi hano kuri iki gipangu, uri hehe se? Eh? Ku gipangu neza niho ndi. Eh? Njye ndi mu nzira, ndaje. Se ntabwo uri kumbona? Eh? Ntabwo uri kumbona? Uri hehe se? Si ku gipangu, icyo wari wambwiye niho ndi. Ku gipangu? Ni ukuri, ubwo nahageze. Ahubwo uri hehe? Hano uzi ko ari wowe turi kuvuga? Ni wowe turi kuvugana se? Ni wowe twateretanaga, nkagutereta, nkagutera imitoma yanjye, ibintu byose nkagutereta. None se ko mbona udasa nk'uko wanyerekaga ku ifoto? Aya ni ukuri, ni njye, ni njye pe. Habe n'aho uhuriye n'ifoto. Ariko nawe Kuki rwose abantu none nta kigaragara. Kuki abantu Numvaga nawe uri bogari, umva mbese siko nta kintu na kimwe kizima ufite se? Mana, kuki abantu mwifata mukabesha abandi koko? Eh? Ni ukuri, ntawe ndi kukubeshya. None se reka nkubwize ukuri, njyewe nyine urambona gutya, sibyo? Njyewe ni njyewe agakoge twavuganaga, ariko reka nkubwize ukuri, urabona yuko ibyo nakubwiraga se atari byo? Sindakabogari? Sharaka. Urabihakanye se? Ariko njyewe Mbega ndumiwe. ibogari we sha, urasekeje pe. Ni ukuri ntabwo ari we nari niteze. Ukuntu uvuga baze, ukuntu uvuga neza, ego mana, usiko ijwi naho uri ego ko fiti iragaragara. Oya, njye wenda yego sibyo, ushobora kuvuga ibyo ngibyo, wenda hari ibyo nakabirije, ariko wowe nta nubwo usa no kwifata, reka reka. Ifoto se Nta n'ahantu waba mbaye bihuriye. Uri kubona mbaye iki? Isura, reba ukuntu nsa, mbaye iki? Bye. Reka nkubwize ukuri wa mukobwa we, reka ngutere agasitori. Ku ishuri, nyiga ku ishuri, hari umukobwa wigeze kurira kubera ngewe, akajya yirirwa arira kubera ngewe. Gusa ubwo yarijijwe n'iki? Uzi impamvu yarize? Ni uko nyine abantu Yarijijwe n'uko n'uwo Oya, uzi impamvu uwo mukobwa yarize? Ni uko abantu birirwaga bamuserereza bo ku ishuri, abanyeshuri bagenzi be, ngo turakundana, ngakundana nanjye, akirirwa arira ngo bitewe n'ukuntu ndi agahungu ngo k'agakene, ngo bagende bamubeshyira ngo turakundana. Usundi wowe ubwo si wowe ugukunze? None se- Gukunda iki? Reka Ariko wamwandikiraga note? Reka mbanze nkubaze. Uri kumva? Aha, ndi ukumva. Njyewe nakundanye n'umukobwa, uri kumva? Nabonye ku ifoto wanyoherereje, uri kumva? Yari mubi pe, yari mubi, yari mubi. Njyewe niwe nakunze. None ubu ngubu hano uje, ndabona wahindutse mwiza rwose, kandi ibyo bintu rakarakara. Urwo rwego sindarugeraho rwo gukundana n'umukobwa usa gutyo. Ego ko. Wapi pe, njyewe Ahubwo se ngiye ko usha, njye ndi kubona uri mubi pe. Njyewe Kuko nta cyiza nkubonaho. Ubuze iki se? Gusa nyine ku ifoto hari agafoto keza. Oya. Ukuntu bigaragara kuri bogari, uri Oya. physical fit. Reka nkubwize ukuri pe, sibyo? Njyewe ndi bogari n'ubundi, ibyo ngibyo si ibintu by'ibanga, si n'ibyo nawe ndaza kuvuga. Nta Ariko reka bogari bwawe nkubwize pe. ukuri. Reka ku ifoto njye nari narakunze buriya bubi bwawe. Nimba waje wisize ama make-up, waje wigize ibiki, nkabona uri mwiza, ntabwo nagukunda. Oya, akira, koraho rero. Nubona hari igishahuro kimvuyeho, koraho rero. Ha? None se ko ni wowe twavuganaga? None se uri kumva izina narihimbye se? Ukeneye ibihe bimenyetso bigaragaza ko ari njyewe twavuganaga? Ukeneye ibihe bimenyetso ngo Ese ko mbikwereke? mbona wabaye mwiza? Nabaye mwiza? Ii, uzi ukuntu nabonaga uri Ahubwo kibi wowe cyane. mbona wabaye mubi. Ay. Ubwo wowe uri mubi se, nta bogari bwawe pe, ni ukuri kw'Imana. Ahubwo buriya reka nkubwire. Njyewe nabonaga Urikwiye. Njyewe nyine nabonaga uri kibi nyine. Reka nkubwire, njyewe buriya nabonaga nyine uri mubi, uri wa mukobwa nzafatirana. Njye nyine buriya abakobwa babi turabafatirana. None nsanze uri cyiza, uri n'uw'i Kigali ubu ngubu. Ubundi ubu ngubu uvuye i Nyagatare, ko wari warambwiye ngo niho utuye, warambeshye nabwo. Se nakubeshye njyewe kugira ngo se nkuremo izihe nuza, nkuremo izihe? Nkaho nigeze nkubeshya? Ndahiye. Ahubwo njyewe uko nari nkwiteze siko nkubonye. Oya, Ni ukuri birangiye. pe, ntabwo Ndahiye. nkubeshya. Nahiye, nakundi. Mana yanjye. Ah, Ese icyo wahiyeho ni igiki? Ewe, nta bushobozi mfite bwo kugutunga nk'aho igendere. Dore imisatsi. Kuki utamaye ifoto? Kuki ifoto wamaye utari ufite umusatsi nk'uwo? Njyewe nari Kuko nzi ni nariyogoshesheje. Nyine ngewe wumviriza, twumvikane. Ngewe wanyoherereje nta ifoto, kibazo. Turakundana pe ku rubuga twahuriye kuri Facebook, nguhereza na nimero yanjye ya WhatsApp, uranyandikira. Twari twakundanye, ukajya umpa amafoto, nkavuga ati: "Uyu mukobwa ni umunyacyaro, dore ni na mubi, nta nubwo ari mwiza cyane, ntabwo azansaba ibintu byinshi byo kwisukisha cyangwa inzara n'ibice byose." Ndavuga ati: "Uyu nk'uko byagenda kose nzamufatirana, ni umukobwa." None ndabona warasirimutse, warabaye iki, usirimutse, uri umuzungu, ugize gute? Ubwo se njye nagushobora? Ahubwo se njyewe ikintu ndi kwibaza, wanjye ndi kubona atari type yanjye. Eh? Ntago nyine uri ku rwego rwanjye. No level, no, umva, level yawe iri down, iri hasi. Nari nibagiwe kukubwira. Nanjye Iri hasi. Sinakundana rwose nubwo uri mwiza, sinakundana nawe. Njye nishakiraga wa muntu mubi nyine twikundaniramo. Ubwo ntari nyine, twese turahiye, ariko kumva amahitamo yacu aratandukanye. Ubwo rero ntaribi nyine, ngewe kanigendere. Jyana Ubwo ubwiza nguko bwawe, badu oya, ntaribi, ndagiye, nzahura n'abandi, bye. Jyana Nari ubwiza mfite bwawe. izindi gahunda, bye kazi. Ayayayayaya, cyakora ndahiye pe. Ubu numvaga ngiye gufatirana icyana cyo mu cyaro cy'iyo ngiyo za Nyagatare gikunda kwinywera amata, kiri aho ngaho cyatese, none nsanze ari akanyamugisha. Ariko abakobwa b'iyi minsi basigaye biyorobekanya we, akiyorobekanya akanyereka yuko ari mubi, ariko twahura ngasanga ni uruzungu. Noneho yari ari kuvuga ngo ngewe ngo ntabwo ndi ibogari byose, ni nabikubwiye muko ayinya. Ngaho kanda subscribe nimba kano kavideo kagushimishije. Thank you so much.